Niba gutereta bikunanira kenshi gashoboka, hari ibintu 7 bishobora kuba ariyo ntandaro maybe yuko udakoraho neza. Ndashaka rero kugira ngo nkwibire ibanga rikomeye cyane buri mukobwa yitegereza iyo umwegereye. Ibi numara kubimenya, umukobwa ukurikiyeho nkurahiye yuko mu by'ukuri uzatereta kandi ibintu bigacamo neza. Nikaze cyane rero mu kiganiro cy'uyu munsi. N'abatindiye rero, ikintu cya mbere umukobwa yitegereza cyane iyo umwegereye ariyo nshuro ya mbere uje kumutereta. Abasore benshi usanga iyo babonye umukobwa mwiza cyangwa se umukobwa mu by'ukuri bishimiye, ugasanga kenshi batangiye kugira ikintu cy'ubwoba, aho usanga kumwegera cyangwa se kumuvugisha utaye equilibre, utangiye kuvuga usa nkaho uri kuvuga usa nkaho ufite akantu k'ubwoba muri wowe. Iki rero iyo umukobwa akibonye kuri wowe, muri make ahita ashyiraho conclusion yuko utifitiye icyizere, ukabona bikubujije mu by'ukuri amahirwe yo kugira ngo umwegukane. Ni ibintu byoroshye cyane rero kugira ngo wegukane umukobwa wabanje kwiga kuri icyo kintu. Niba ubona icyo kintu kikugeraho hahandi umwegera utangira kumuvugisha icyuya kikabira cyangwa se ugatitira cyangwa se ukabona yuko utangiye kuvuga ibintu bidasa nkaho bihuye, ni byiza yuko witegura mu byo ukora byose kugira ngo mu by'ukuri iki kintu kigende neza. Ni ukugenda ufite confidence iri hejuru, ukamenya yuko n'umuntu nkawe nta kintu muri make cya special ashobora kuba afite kikurusha. Donc ni ikintu gusa uri kugira ngo usabe ngo urebe ko kibaho. Niba ugisabye ukabona ko kidaciyemo, nta mpamvu yo kugira ngo uteka agaciro kawe cyangwa se bwaba umuntu bwawe bwo kumva yuko wisuzuguye, wishyize hasi, wumvishe yuko uriya wundi ariwe uri hejuru yawe. No, donc ntugomba kwisuzugura. Muri makeya nicyo nshobora kuvuga ahangaha, ni ukugenda ufite icyo kintu cy'ubunyabugabo imbere yawe. Nta mukobwa n'umwe ushobora muri makeya kukunanira. Ikintu cya kabiri ahangaha ni uko umukobwa kugira ngo akwemerere yuko muri makeya mukomezanya, yibanda cyane aho mushobora kuba mwarahuriye. Niba wakubitanye nawe mu soko, sinzi yuko arabiha agaciro cyane. Niba mwakubitanye nawe ahari ahantu hari hari ikintu cy'urwibutso cyiza, reka tuvuge ku mazi, reka tuvuge se ku rusengero, reka tuvuge se ahantu muri makeya ushobora kuba wamubonye, hashobora kuzana souvenir nziza mu bitekerezo bye. Aho hantu hari très important cyane mu gihe umukobwa urimo uramutereta. So ni byiza yuko umenya umwanya mwiza wo kumwegera bitewe na endroit aherereyemo cyangwa se ibihe ushobora kubona ari gucamo. So ni byiza yuko umwegera uzi neza yuko ibintu byose biri fresh. Ikindi cya gatatu ahangaha, ugomba kwita cyane ku myambarire yawe iyo wegereye umukobwa ugiye kumutereta. Umukobwa afata iminota cyangwa se amasegonda 15 gusa kureba niba yuko mushobora kumacinga, sibyo? Imyambarire yawe, uburyo humura, uburyo wita ku musatsi wawe, amasegonda 15 kuri 30 aba ahagije kugira ngo umukobwa ahite agufata cyangwa se ahite yumva yuko akwishimiye. So ni byiza yuko niba ushaka kwegera uyu mukobwa, making sure yuko kwiyitaho, ugira isuku ihagije ku mubiri wawe, uhumura neza, wambaye neza imyenda ikwegereye, apana ibintu ubona yuko bitari kuri size yawe. Ni byiza yuko wambara ukumva yuko uraberewe 100%, kuko ibyo bintu barabyitegereza cyane. Urukweto wambaye narwo ruvuze ibintu byinshi. Ndaza kugusigira video ahangaha kugira ngo uze kureba iyi video. Nigeze kubigarukaho kenshi gashoboka, ibintu mbese bagenda bitegereza, ndakeka biraza byonganira iyi video. Ikindi bitegereza cyane ni inshuti zawe. Inshuti zawe iyo babona yuko ufite inshuti zidashobotse, akenshi bakuvaho byihuse cyane. So abo ugendana nabo muri makeya bazamubwira uwo uri we. So ni byiza rero kwiyasosiya n'abantu uzi neza yuko bafite identite nziza, kubera yuko iyo atangiye kujya deep mu buzima bwawe, agasanga yuko abujyana nabo akenshi ari abantu badashobotse, ari abantu bahora muri prison, ari abantu biba cyangwa se abantu basebanya, bavugana nabi, akenshi iyo
binjiye deep muri icyo kintu usanga bigutesheje amahirwe yo gukomezanya nawe bitewe n'abantu mushobora kuba mugendana nabo. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa muri makeya akwitegerereza niba ushyira ibintu byawe ku murongo. Yes, niba uri umuntu uri desorganize muri makeya ufite amahirwe makeya cyane yo kuba yakwemerera yuko mukomezanya nawe. So mu kuba rero ushaka kugira ngo muri makeya wegukana uyu mukobwa ugomba gushyira ibintu byawe ku murongo. Gahunda zawe zigomba kuba donc ziri juste. Ntuvuge ibintu utabishyira mu bikorwa. Uvuga ikintu uyu munsi ntugishyire mu buryo, cyangwa se ugasanga yuko mu rugo rwawe harimo akavuyo kenshi, igitanda ntigishashe, uraje usanga inkweto ziri muri salo ahantu hose, amasahani amaze nk'iminsi 5 aho ngaho muri ku meza. Urabona yuko muri makeya uri desorganize. Icyo rero ni kimwe mu bintu bishobora gutuma muri makeya uta identite cyangwa se uta uburyo bwo kuba wajya kuegukana umukobwa. Ikindi kintu ahangaha nakubwira nuko umukobwa muri makeya yinjira deep cyane iyo azi neza yuko ukoresha social media. So akwinjiramo cyane areba uburyo witwararika, uburyo abantu followinga. Abasore benshi usanga bagenda bafollowinga abantu muri makeya, maybe babastari cyangwa se bafite uburyo bambara, ugasanga nibyo bintu akenshi wirirwa ureba. Umukobwa rero iyo aje muri makeya agasanga yuko ari byo bintu ushobora kuba wiberamo cyangwa upostinga cyangwa ulayikinga, ibyo nabyo ni bimwe mu bituma ubura amahirwe menshi yo kuba wahita wegukana uwo mukobwa, kuko uyu mukobwa azi icyo ashaka, kandi muri makeya niba utacyujuje urabura amahirwe yuko wamwegukana. Ikindi kintu ahangaha akaba ari cyo cyanyuma, nuko uyu mukobwa akenshi azareba imyifatire yawe niba uri umuntu uri seriye. Hari abantu baza bafite imigaryo muri makeya ugatekereza yuko ibyo bintu bishobora kuba byatuma muri makeya uba populaire, abantu bakwishimira bitewe nuko witwararika. Uri umuntu maybe utera akavuyo, uri umuntu maybe uvuga amagambo menshi, uri umuntu maybe uri aho ngaho, mbese udafata ibintu seriye. So ugasanga umukobwa rero kuko yagucishijemo ijisho, ugasanga akwimye amahirwe yo kugira ngo ukomezanye nawe bitewe n'icyo kintu kimwe gusa ushobora kuba ufite nk'ingeso. Muri makeya urabizi neza yuko hari abakobwa benshi ushobora kuba waratandukanye nabo bitewe n'icyo kintu cyo kuba utari seriye mu byo uvuga cyangwa se mu byo ukora, bakabona yuko gukomezanya nawe bishobora kuba byagorana cyane, kuko umukobwa iyo ari kuguhitamo akenshi aba ari kureba ejo hazaza, umutware uwo uzaba uwuriwe. Mbese aha ndi kuvuga muri yaka y'abantu uzi neza yuko bafite umwanzuro wa nyuma, bashaka kugira ngo bakomezanye nabo, bitari ibintu byo kuba mukundana hari kubera yuko mukiri abajene cyane, mu myaka 17 kuzamura. Ariko iyo wageze mu myaka 24, 25 ubuzi icyo ushaka siritu ku mukobwa. So ntago baba bashaka ibintu by'imikino, baba bashaka kureba niba barabona umuntu muri makeya bashobora gukomezanya nawe ufite ibitekerezo cyangwa se ufite viziyo nk'izo bashobora kuba bafite nabo. So iki kintu rero ni ikintu cyo gukorwaho cyane. Niba ugifite muri makeya ugomba kukigaho ukagihindura kugira ngo wegukane umwari muri makeya ukeneye kuba yaba mu buzima bwawe. Akantu nakongeraho ahangaha, iyo umukobwa akuziho yuko uri umuplayer cyangwa se uri umuntu ukunda guhindaguranya abakobwa, akuziho icyo kintu, yakoze research zikomeye cyane, yinjiye mu buzima bwawe muri makeya akabona yuko uhorana
aba girlfriend uyu munsi ukaba umufite hashira amezi 3 ukahinduranya, umukobwa nta n'umunsi rumwe yagumana nawe kubera yuko azi neza yuko nawe afite amahirwe menshi cyane yuko araza gusimburwa. Ibi uzasanga akenshi biterwa nuko wowe musore ufite ibikomere byinshi ushobora kuba waraciyemo, ariko kugira ngo ugiving up, kugira ngo wumve yuko waba wenyine bikakugora cyane, ukumva yuko ugomba kubahinduranya kugira ngo muri makeya batujishe umutima wawe, ariko ugasanga urimo uriyangiza aho kugira ngo wiyubake urebe ejo hazaza hashobora kuba hazavamo umugeni mwiza, bitari ibyo guhora uhindaguranya umunsi ku wundi. Ikindi kintu ahangaha nakongeraho byihuse cyane nuko iyo uri umuntu muri gito, uri gito udatanga muri makeya, umukobwa kugira ngo agumane nawe bizamugora cyane. Ahantu kuvuga yuko ibintu byose biba ari wowe mu byo ukora byose. Ngibi ibintu rero nari mbafitiye uyu munsi, nizera yuko biza kugufasha. Ndatekereza yuko wowe musore wari ufite ikibazo cyo kumva yuko gutereta bigoye cyane, ukumva wacitse intege, ukumva yuko bitashoboka. Mu by'ukuri urebye ibi bintu uko ari 7 cyangwa se 9 maje kuvugaho, muri makeya niba hari icyo wahindura, niba hari icyo kongeramo akabaraga kugira ngo urebe yuko wahindura mu buzima bwawe, biroroshye cyane gufatisha umukobwa. Niba hari izindi nama ukeneye uko nakugira, biranshimisha cyane iyo mbona yuko hari ibitekerezo mwandika hasi muri comment, bituma ntegura bitewe n'ibyo mwebwe mushaka. Ibitekerezo byawe rero ubinsigira hasi muri comment kugira ngo nze kubasha kumenya icyo nakufashaho ubutaha. Niba ukunze video y'uyu munsi rero nta kindi wankorera uretse kumpereza like, ikindi wibuke ukore share ku nshuti zawe, WhatsApp yawe, Facebook yawe, biramfasha cyane mu gutuma YouTube isakaza video zanjye zikagera ku nkengero z'isi yose, kuko mbona hari abantu benshi cyane bareba amavideo yanjye bari ku isi ahantu henshi hatandukanye bavuga ururimi rwacu. Mbashimira cyane, gusaba yuko wambwira aho uherereye kano kanya, andika igihugu uherereyemo cyangwa se akarere uherereyemo muri makeya muri iyi video kugira nzagusuhuze muri video y'ubutaha.